cyane akibagirwa inzozi senga imana senga imana kuko ayo nayo mayeri ya satani ntugire ngo arande mayeri tuvuga ni menshi ayakwicisha ayatuma ntacyo ugeraho ni menshi ayatuma usenya urugo ayatuma ugira ute uzi ko satani ajya ashuka abagore satani igateza umugabo ikamubwira ati hamagara umugore wa runaka kandi uwo mugore ari kumwe na pasiteri kare bamwe bararya ukajya kubona ukabona telefone hamagaye umugore ntatinya no kuvuga ati wiriwe sheri mwicaranye kandi ubwo telefone iriho parireri urabyumva ubwo karabaye rwasenyutse uramubaza uwo mugore uwo muntu ukwise sheri bite satani agateza umugore mu muhanda akagenda agahura n'umugabo bakagenda bagafatana akaboko mu nzira kandi atari umugabo we ubwo yamuhaye bigenda kugira ngo wa mugore wiwe aze guca muri iyo nzira ababone rube ruratse rube ruratse urumva rero biragoye biragoye amayeri ya satani ni menshi musenge nta kindi gisenya ingo z'abantu bantu nimuhumuke mube maso nimuhumuke kuko satani afite amayeri menshi mana yaho umugisha rero ndumva natanga message ngiye ngo mbwire abahanuzi yego mureke kwihimbaza mureke kwihimbaza Imana igiye kubasubiza hasi bantu muhanura amaherena agwa mu bitugu bantu musenga mugahagarara ku gatuti mwaragiye muracunga ubwanwa ngo ni favore ngo ni zero fote ngo sinze ntabwo ibyo ngibyo Imana ibikunda Sribi Studio ni igisubizo cyawe bahanzi baririmbyi namwe makorali mwifuza gukoresha indirimbo zanyu muri studio ni mugane Sribi Studio tubakorere neza audio na video wifuza gukora live recording cyangwa se live tugane tubigufashemo ufite ubukwe ukabukeneye abagufatira amashusho n'amafoto yabyo neza ntugire impungenge gana Sribi Studio ibiciro byacu ntabwo bikanganye dukora mu mujyi wa Musanze ndetse no mu mujyi wa Gisoro muri Uganda akarusho kandi ku baririmbyi ushaka gukora indirimbo eshatu wongezwa iya kane ku buntu ukeneye ibindi bisobanuro hamagara 0788 9781 4 Sribi Studio ni igisubizo cyawe turabaramukije mu izina rya Yesu Kristo amahoro y'Imana abane namwe aho muherereye hose Uwiteka Imana abahereze umugisha kandi abahereze umugisha mwinshi hanyuma uyu munsi wa none nk'uko mubibona twongeye kugira umugisha wo kubana n'umukozi w'Imana nyamara kubwira abantu ngo iyo ukorera Imana iyo uvugira Imana iyo ubikora neza n'iyo ugenda mu nzira birakubera ngaho rero twongeye kubana na wa mukozi w'Imana kandi mumaze kumenyera ku Imana irahari TV reka musabe kugira ngo yongere abasuhuze Yesu nashimwe cyane ndabashohoje kandi ndabakunda abankunda nanjye ariko cyane abankunda nanjye ndabakunda kandi cyane abasenga abasenga Imana ibahe umugisha urakoze cyane Imana y'amahoro iguhereza umugisha kandi ndizera neza ndashidikanya ko n'abatagukundura bakunda ndabakunda kuko niko itegeko ry'Imana rivuga cyane abasenga ariko kubera iki hari banga bararira mu gusenga buri muntu udasenga abagira undakorera umuntu utizera Imana agira undakorera kandi uwo ntabwo namukunda kandi hari abantu baba badasenga nta n'izindi mana bakorera hari umuntu uri aho tu yakumva afite urukundo akagabira umuntu yakubona ushonje akakugaburira ubona wambaye ubusa akakwambika ariko atakwigira ajya mu rusengero abo si abantu ntabwo ari abo mvuga abo baratandukanye ntabwo ari abo mvuga ariko se muraba ari abantu bapfuye ntibajya mu ijuru arega na bibiliya irabivuga
n'umuririmbyi yarabiririmbye ngo imirimo yabere izibukwa imbere y'Imana izibukwa ashobora kuba atagaragara mu kenshi mu materaniro ariko burya ubu cyane cyane niho ndabwira abantu batumye mbivugaho ndiho ndabwira abantu ngo bashaka Imana cyane batabigaragaramo ngo bereke abandi ko barimo bashaka Imana cyane ntago nge nzaza gusa nzajya gusenga ngo njye mu cyumba runaka njye kagugu njye batsinda njye Kanombe njye Nyarugenge ngo nindangize mbere Pascal ngo ziko nagiye gusenga oya ntago ari byo tugomba gusenga n'ubwenge buriya njyewe nkufite uri n'umugabo wanjye cyangwa umugore wanjye ntago na ntago wajya upfa kumenya aho nagiye kuko ndashaka njye mba nshaka gushaka Imana mba nshaka kuvugana n'Imana yanjye niherereye ntango ari ngombwa ari ngo buri wese amenye ko nasenze mbo ibintu uvuga nibyo ndabyumva kandi na Bibiliya irabivuga ariko ubundi ubusanzwe nzi neza ko ibyo tubona ni agace yenda naguha nk'urugero hano nakira abantu bakavuga bati twebwe tuzanywe no gusengera abantu sibyo ariko mugabo ntagaje kumusengera kuri kamera ahubwo azanye ikimenyetso ni nk'ikimenyetso cyerekana ko ari mu masengesho ari nayo mpamvu nawe ubwo uvuga uti naje ndatanga message ariko ntabwo ndi buzivuge zose ati kuko ariko hari impamvu aba hari impamvu ubundi rero ubusanzwe ni byiza ko umuntu asenga iyo yasenze akabigira ibanga akabigira ibanga reka ngusabe kugira ngo ubanze usenge Imana tutari twasenga reka nongera ngarukeho ngaho gato ubundi cyane nkatwe duhabwa message z'abantu Imana ishobora kuba message ati genda ubwire Pascal gutya na gutya umubwire ibyo nkubwiye ariko ubundi uburyo mwuka w'Imana umuntu arawuyobora ntago ibyo mwuka byose yakubwira ariko wagenda ngo ugere ute bahita bivuga umwuka ubundi umuntu arawuyobora akagira ibyo agomba kuvuga n'ibyo atagira ate atagomba kuvuga kuko bishobora guteza impagarara mu rugo cyangwa muri sosiyete nyarwanda nibyo ubwo rero reka dusenge Imana ni byiza ko dusenga Imana nziza Imana yacu idukunda Imana yacu bwite Imana itureberaho tutabasha kureba Imana itugirira neza tukayigiraho umugisha muri iki gitondo turagushimye turaguhimbaje kuko bwakeye amahoro Kristo mwiza twongeye kugushimira ko baturinze ukaturindira imiryango ukaturindira n'abo tutazi n'abo tutabona ushimwe cyane tugushimira ko turindira inshuti zacu ziri hirya no hino mu bihugu byo hanze mu izina rya Yesu Kristo ukomeza kubarinda ubagire neza mu izina rya Yesu Kristo ibidakwiye kubabona ntibibabone ibidakwiye kubumva ntibibumve ngaho rero ururukira kutugira neza kandi kiruta byose tugire neza tukugiraho umugisha ndasenze ndizeye kandi kubikoze ni mu izina ryawe ryera amen urakoze cyane Eric yego nakora iki kugira ngo mbabarirwe n'Imana icya mbere kugira ngo Imana ikubabarire icya mbere ni ukwihana ihana bate urabizi tuba mu isi yanduye kandi ntabwo turagera aho satani atageze imyambi uko biri twahura naba ndi mu modoka ugenda n'amaguru nagucaho ivumbi rikakujyaho ukaba wagira gutyo utari kuyo nawe tese wamanye reka ko yaguze imodoka tayari ubwo bamaze gutekereza nabi ntago ari we ahubwo biraterwa n'iki n'iryo vumbi kandi nta kuntu atagenda ngo abure kugira gute ivumbi ribure kuzamuka uko biri kose rero
wagera mu rugo wubatse wasanga igikombe muri salo ukavuga ati ntabwo cyagakwiye kiba kuba gihari ukarakara ni byinshi rero kandi ni byiza ko tugomba kwihana tugasaba Imana imbabazi aho tutagenze neza hose impamvu nari nkubajije iki kintu hari abantu bavuga bati nimutange igitambo tanga igitambo umwaka urarangiye tanga igitambo umwaka ugeze hagati tanga igitambo ku Imana yakurinze tanga igitambo kugira ngo babarirwe rimwe na rimwe ndetse bakatubwira ko ibyaha byacu turi buze kubibabarirwa bitewe n'ituro urakoze ibyo bintu wabinsobanura nte kugira ngo mbashe kubyumva urakoze ari ikintu ntajya nemera nk'iyo mvugo iyo tayari umaze kuvuga ngo gitambo yego ntabwo ubwo mba numva ari ibindi ahubwo nabishyira mu ituro gutura ishimwe nibyo ngibyo mba numva ari byo by'Imana naho uvuze ibitambo mita numva ko ari byo kwa Satani ni byiza rero ko tubyita amaturo tugomba gutura Uwiteka kuba tugire neza cyangwa amashimwe tugomba gushima Imana ko Imana yatugiriye neza yaturinze aragabo n'uburyo umuntu igihe cyose akwiye gushima none se wa wundi babwiye batitanga kugira ngo Imana ikubabarire cyangwa se tanga kugira ngo Imana igukorere ikintu runaka byo ntabwo bikora ubundi imbere y'Imana kuba umuntu Imana yamutegeka cyangwa se ubwe yatekereza cyangwa se nk'umuntu mugenzi w'umurusha kuba yenda yara akaba amushumbye mu buryo bw'amavuta aramubwiye ati we tanga ituro kugira ngo Imana igutabare ikintu runaka byo ntabwo bikora ntabwo Imana yabigenda reka avuga ngo uyu muntu yaritanze reka nange mu yirire neza mutabare birashoboka ariko biri mu buryo bwinshi pasikari ubu ngubu ese turi aho tugeze ahangaha biragoye kuba nabikubwira biragoye kubundi abikubwira ukabyumva kuko impamvu bigoye ni ingiyi abantu benshi bahanura ntabwo ariko batumwe n'Imana yego reka aho ngaho mpatindeho gato cyane hatinde ntabwo abantu bose bariho bahanura bavanga Imana yavuze ntabwo ariko Imana iba yavuze barimo barayibeshyera kuko sinibaza ukuntu nzaza guhanura ndi umugore ngo mpanure iherena ari guhana ku bitugu yego ntabwo ndimo guhamanya n'uwo mwuka ntabwo ndimo guhamanya nawe rwose biragoye rero kugira ngo muri iyi minsi muri ibi bihe bya none turimo ubwira umuntu ngo genda uture utange ituro kugira ngo Imana ikugirire neza abantu barahahamutse basika abantu barahamutse abahanuzi bahahamuye abantu abahanuzi birakabije njyewe ibyo mbona ni byinshi mu buryo bw'umwuka ni byinshi cyane ntabwo rero byoroshye ntabwo byoroshye ushobora kubibwira umuntu ukabimubwira gutyo uri mu mwuka yego ariko kugira ngo abyumve anabyakire bikamugora bitewe n'uko yahuye n'abantu barenga ijana ngo ndagusengeye Imana irambwiye ngo tanga ituro ry'ishimwe ndagusengeye none se buriya kuko urugero ntago ndiho nigira mwiza ku bantu n'abantu babyumve ntago nshaka kwigira mwiza ku bantu ku bwanjye ahubwo naba mwiza ku Mana ndabyibuka mu minsi yashize muri kuriya kwezi kwa kane nigeze mba mfite 500 kandi mbona ikizamini nashaka gukora perime cyegereje ndiho nsenga Imana irangije irambwira ngo ayo mafaranga ufite yatijye mugende umvugire nshaka kunkwerera narabyutse ndakaraba mpita ngenda njya kuyivugira nicyo nashaka kuvuga rero njyewe mfite amafaranga ukambwira ngo urarwaye kandi ndashaka kunsengera ntabwo nkubwira ngo mpite iki bihamya birahari n'abazandika mu makomanteri bazabivuga ntabwo ari byo nirata
ndiye yo mfite itike ntabwo nakubwira ngo ndababaza utuye hehe nti ndaje unyobore ntabwo nkubwira ngo mpiteke biragoye rero kubyiminsi bakuye abantu ku mana none se uravuze ute abantu bose bavuga ngo imana yavuze mu byukuri akenshi abenshi muri bo ntabwo ari imana iba yavuze none se tuzabibwirwa niki erega abantu barampamagara bari hanze abari mu gihugu bakambwira ati watuzaniye umuntu none umuntu araduhemukira kandi wari wamuzanye uvuga ko ari umukozi w'imana nkibaza ngo ese twabibwirwa niki kugira ngo tubashe gukora uyu murimo nta mugayo utugiyeho kuko byambaye mu minsi yashize mfite ama voice menshi abantu bambwira bati umuntu waduhaye yewe n'ituro yatwatse twararimuhaye ariko nta dusengera yewe umuntu wazanye kuri kamera twarasenganye ariko ibyo yaduhanuriye twumvise atari byo none turabwirwa niki abakozi b'Imana nyakuri bose nzi impamba ari we nshatse kugira ngo tugirane iki kiganiro buryo ugirane ikiganiro n'umuntu bitewe n'uko umubona ndashaka kugira ngo mfashe unsobanurire twababwirwa niki abasengerwa bo bababwirwa niki ko mbona abasenga by'ukuri bari kubigenderamo nimba umuntu yarahuye n'abantu icumi babesikoro wa cumi n'umwe naza ari orojinari nawe ntazapfa kwemerwa ariko nibyo natangiye nkubwira biragoye ikintu tugomba gukora nkunda kubwira abantu kenshi ngo mureke dusenge tubaze imana kuko imana tusenga ntabwo ari ikiragi irumva kandi iravuga ntabwo ngo mureke dusenge imana tuyisobanuze ese pascal nsengana nawe ni muntu ki ese mugabe nsengana nawe ni muntu ki usenge ubaze imana gutyo ndagira ngo nsobanurire mugabe ni muntu ki ndahamya ntashidikanya ko imana iza ubuzi ko hari abantu batareba ubutumwa bw'abahanuzi barahari benshi cyane ariko umuntu akareba wicaye uriho uvuga ibyo imana yagutumye akavuga ati ako kantu ntabwo ukunze uriho uravuga imana ni ukuvuga rero imana igiye guhishura ibyo byose igiye guhishurira abantu ibereke umuhanuzi w'ukuri n'utari ukuri amakuru ndayafite ko imana igiye gusobanurira abantu ayo yarahari ikindi rero kuvuga ngo none se ubundi ngo inyamaswa idakenga yishwe n'umututizi bantu rwose mukenge umuntu uzagusengera akakubwira ngo mpituro ntabwo iby'imana bicuruzwa wowe nugira umutima ukamenya ko aguhangayikiye agusengera amanywa nijoro saa cyenda akabyuka akagusengera wowe n'umutima wawe uzamufashe kuko ni byiza imirimo y'abera ngo izibukwa ni byiza gufasha ni byiza ariko nimube maso arega ubundi burya umwesikora uramwibwira umuntu kwesikora umuntu uvuga imana itamurimo rwose ntabwo wamuyoberwa ntabwo imana yacu rero nibyo nkunda kubwira abantu b'abahanuzi ngo wasanga umuntu arimo arahanura arikubita arayigarura hariya akikubita hasi agasimbuka ntabwo bibaho ntabwo mpamyanya nabyo njyewe mube maso imana ije kubasobanurira kandi ayo niyo makuru mfite imana ije kubasobanurira imana ikomeze idusobanurire kandi tumenye aho noneho turajya ku bantu nabo basengerwa kuko nkurikije ibibazo batubwira ingorane bagenda bahura nazo bo uyu munsi wabagiriye ihe nama abantu basengerwa abantu bahamagara abakozi b'imana abantu bavuga bati nabonye umukozi w'imana ufite amavuta akamuhamagara bakamarana iminsi itatu ejo twabo hasohoka undi nabonye undi mukozi w'imana akamuhamagara marana iminsi ingahe by'ubwabyo buriya ntabwo byamuteza ikibazo cyo kudatabarwa nabyo ntabwo ari byiza nkunda kubivuga mureke kujarajaza imitima yanyu mwijarajara
niyo mpamvu uzasanga abantu benshi baheze ku misozi bafite amasezerano y'amahore ntago mugabe nzakubwira ngo Imana ikugire neza ejo ugenda uhe na Pascal ngo Imana ko irambwiye gutya ejo ugenda ugere kuri inteze ryayo cyangwa ugere kuri Emmanuel cyangwa ugere kuri Musabwamana cyangwa w'Imana cyangwa nundi nabakubwira ibyo icyo gihe ntago uzemera ntago uzakira ngo menye ese wampanuriye iki kintu ninde biratandukanye cyane biragoye kubisobanukirwa ikindi kandi hari abantu badereje ku misozi ku musozi hari gihura n'umuntu umuntu akakubwira nsengera ngwaye kuguru rwose mfite ibintu kuguru kwa rabyimbyo kamusengera bigakira ariko byamara gukira ejo akaguhamagara kugwa ati noneho umuntu umutwe ati nafashwe n'umutwe kwa kuguru kwarakize naho gwa ati kwarakize ukazakomeza usenga umuntu akarinda gutagangaza buri hari abantu nsengera cyane abantu bamwe byifuzo mbasengera saa saa cyenda nkunda kubivuga yego ugasanga umuntu ahora mbyutse izo saha nanjye nakabaye ngomba kuba ngize nsinziriye agahora mbyutsa kandi Imana yaramukijije nk'ubu nigeze mvugana n'umuntu arambwira ati noneho umugongo wanyishe ntabwo yaze ko umugongo wakwishe ibimwe byagufashe bikagera mu mayasha ntabwo byakize ati byarakize nti none se wagira ngo ngombe kugira ngo mbe kwibutse kutambwiye ngo ndekeraho kubisengera si ibyo ko Imana yabinyeretse nkaba mbe kubajije nti ubundi wari buzabimbwira vuba nuko rero abantu mureke kuduheza ku misozi mutubwire rwose ibyo dusengera ejo mpindutse gusengera umumama wa hariya Kanombe ndamushimiye cyane yarampamagaye arambwira ati mukozi w'Imana nsengera umutwe umereye nabi nafashwe n'umutwe ejo ndamusengera mu gitondo arahamagara arambwira ati Imana iguhe umugisha umutwe wanjye wahisukira buryo ubwo twavuganaga ndamushimiye rero n'abandi mujye mubigenza mutyo kugira ngo tubashe kugira ibindi bintu dusengera nabyo bive mu nzira Imana amuhore ibahe umugisha Imana ibahe umugisha ariko muhumure musenge Imana ibasobanurire abantu turiho dusengana nabo n'abantu ki baravuga Imana cyangwa barihimbaza barishakira indonke n'ibyisi mube maso rero kandi Imana igiye kubasobanurira ese abaho umugisha urakoze cyane burya kuba maso ni icya mbere uyu munsi wa none dufite abakozi b'Imana abitwa ko ari abakozi b'Imana tujya gushiduka bagiye mu ruhame bagatukana tukumva ngo bateye amada tukumva ngo yatandukanye n'umugore umwe babiri batatu ariko uyu munsi akaba akivuga ko ari umukozi w'Imana ese bishoboka ko umuntu yaba afite ibitutsi ururimi rw'ibitutsi afite mbese mu kirundi baravuga ngo ni ukwihomera atanihomera abigaragaza aho ariho hose ariko mu kanya nabwo wagera umwanya wo gusenga uwo muntu agahita yuzura umwuka wera sinzi niba ari umwuka wera njyewe mumbabarire agatangira akavuga mu ndimi mukabona ko mu by'ukuri akanavuga ngo Imana iravuze birashoboka ko Imana yakoresha umuntu ufite ingeso nk'izo birakunda tubyizere oya ntago wabyizera niyo mpamvu nabwiye ngo mube maso dusenge Imana idusobanurire abantu tubana nabo abahanuzi tubana nabo dusobanurire kandi nkunda kubivuga kenshi abantu benshi bagiye muri Eliminati iyo myuka nayo satani nayo irayigira iyo myuka satani nawe arayigira yo gutitira bakavuga radebide kire Imana iravuze kandi itavuze birashoboka rwose birashoboka satani nawe arakora kandi ndakubwira nti nkunda bakanahanura bakavuga bakanahanura bagahanura abo barahari ose twabatatu zabatandukanye n'ab'Imana gute kandi nakubwiye ngo Imana ije gusobanura ibidasobanutse Imana ije kuduha ubwenge dusobanura hari n'ibindi njye numva abantu bavuga ngo abarangi imyuka y'abarangi iyo ni mibi cyane rero inshuti yanjye waba waragiye mu barangi iwanyu baba barabaye abarangi
mbabarira ufatiye nimero uzampamagare ngo usengere buri umwuka barangi ni umwuka mubi cyane ariko se ko numugira idini ngo barahanura babaho ubundi umwuka wabarangi ubwawo numwuka ukomoka he nukomoka ikuzimu noneho hari abantu bashobora kuba banawukoresha batabizi ni umwuka mubi cyane ihangane gato umuntu ushaka ko wagiye mu barangi ushaka ko tugusengera fatiye nimero ni 0786 96 947 41 uwo mwuka ni umwuka mubi umwuka w'abarangi iyo myuka yo ni mibi cyane ariko jya buriya niwe ufite ukancaho ndabimenya ubyumva ute kwayo wasanga hari n'undi muntu ujya wiyumva kuko wiyumva yarangiza akaba bishidikanyaho kugira ngo n'undi nawe yego kumena amabanga ya satani ni byiza ariko nanone hari uburyo mbyumva uko nabyumva niko udashobora kubyumva wowe umuntu wese agere ko yahamagara ingabire yose yaturutse ku mana ni ingabire aturutse ku mana ariko kuryoherwa bose bararyoherwa nimba ari ukumwuka baranukira umwuka w'ubuhanuzi uratandukanye nk'uko hariho bimbaza bamwe ruti hari abikubita ari bakagaruka hano bakagaruka aha ngaha hari n'uhanura mu ndimi hari n'uhanura atavuze atatitiye urumva njyewe rero nibyo nkubwira niba imana yarampaye impano nkaba nahura na pasikari mu nzira agenda nkahita numva umwuka w'iwanyu n'uko iwanyu mwabaye niba iwanyu mwararaguraga niba iwanyu ari abapfumu niba waravuye mu bapfumu ibyo byose ngomba kugira gute kubyumva mfite rero uburyo mbimenye ntabwo nshaka kubibwira bari abahanuzi bandi kubikubwira nawe ukabikubwiye ariko ntabwo ari ngombwa kuri kamera nshobora kubivuga undi nawe akazabigenderaho niyo mpamvu rero ntabikubwira duherukana gukorana ikiganiro uvuga ko satani agira amayeri 67 noneho ukavuga ko imana iyirusha amayeri 3 iyo nsomye komenti zaje hari abantu navuga ngo bahagurukiye kugira ngo bakubaze icyo kintu abenshi baravuze ngo azagaruke atubwire anadusobanurire bagushinja ko wapfobeje imana bati ni gute wapfobye imana ukavuga ko satani afite amayeri 67 ngo imana yirusha 3 gusa undi akandika akavuga ngo imana nta mayeri igira atahubwo imana ifite byose ati gusa sinbateye amabuye byatewe yenda na n'imvugo mwakoresheje atari ko si nziza ahase koko mukuri kuzima iyi mikorere ya satani njye nakubwiye ko uri uwa kabiri nakiriye kuri kamera uvuga ngo ayo mayeri 67 tuzayimenya dute ko mwese muza mukabivuga nkabasaba kubisobanura ntimubisobanure kandi ukumva abantu babifitiye inyota kugira ngo bataba bari gutwarwa n'ayo mayeri abantu byagenda gute ni ukuvuga ngo icya mbere nshaka guheraho buriya abantu twese twumva ikinyarwanda iyo umuntu avuze amayeri ni ibintu bigira ngo tubivuga mu buryo kugira ngo buri wese ahite abyumva vuba yego ariko ubundi twabivuga nk'ibanga hari amabanga y'imana amabanga y'imana irusha satani reka mbivuge gutyo rero ariko umuntu anabivuga bitewe n'akarere aturukamo amabanga cyangwa umunyamabanga gutyo amabanga y'imana rero igira satani atageze ate atagera aho atagira nari atatu kuko pasikari icyenda wibuke ko buriya satani yari akomeye cyane mu ijuru kuko satani impamvu nkubwira ngo yari akomeye cyane mu ijuru yari umumarayika ukomeye nimba kubwira ngo ubyumve ko yari akomeye ariko arangije arigomeka yigomeka ku mana
nuko vuga rero buriya ntekereza cyane mu marayika abazi byinshi ku mana sibyo abazi byinshi ku mana urumva ntago buriya iyo ufite umukozi ugakoresha umukozi ntago wayoberwa ntabwo apfa kweberwa amabanga agira hari utwa guhisha hari utwa gukinga hari utwa kwereka niyo mpamvu rero ayo ngayo atatu yonyine niyo Imana yakinze Satani ariko yari umumarayika ukomeye cyane mu ijoro ikindi rero abantu bavuze ko icyo cyo gusobanura kuri ayo mayeri Satani amayeri ye ni menshi urugero ushobora gutekereza kujya gusenga kuko ejo nzajya mu masengesho kwa Pascal cyangwa se kwa runaka kwa Mugabe Eric turajya gusenga akaza kukwiba akakubwira ati oya ntugeyo ahubwo cyane akanakoresha n'umuntu akaguhamagara kuri telefone akakubwira ati ejo uzaze nkurecyakira akanabonye cy'ibihumbi icumi yego kandi iminsi yose yashize ntiyaguhamagaye ariko aguhamagara uko wafashe gahunda yo kwiyiriza ubusa no gusenga ibyo byose ni amayeri ya Satani ni yari rikomeye irindi yari rya Satani rikomeye cyane buriya Satani ashobora kuko Imana ishobora kugusanga mu nzozi ikakubwira ati mu gitondo ntugire ahantu ujya kuko Satani yaguteze kubera no kudasenga ntusobanukirwe akakubwira ati byukugende dore akazi katangiye ukabyuka ukatsa imodoka ukagenda mu nzira wagera mu nzira ugahura n'ikamyo ayo n'andi mayeri ya Satani menshi Satani arimo aratwiba abantu niyo mpamvu nkubwira ngo amayeri ye ni menshi ni 67 aragoye rero mube maso musenge kugira ngo dusobanukirwe ni menshi nyavuzeho ntabwo natanga message zanzanye ariko nukuri musobanukirwe Satani agira amayeri menshi buriya nujya gukora ikintu ukumva umutima uracyanze wishidikanya rekeraho ngaho kuko ni Imana ibikuburiye ntabwo Satani abura ashobora kukuburira mbere yuko Imana ikuburira Imana ikuburira mbere yuko Satani agira ate agushuka ntabwo aburira Imana ikuburira mbere yuko Satani agushuka cyane nibyo ni byinshi rero ntabwo nabisobanura urumva 67 ni menshi inshuti zanjye ariko tuzajya tugenda tubivugaho ibyo uvuze bya mbere birumvikana buri wese yashyira mu nyurabwenge akareba cyane cyane akunda gukoresha gahunda zitunguranye cyane ariko zose zikaza zibangamira gahunda zo gusenga nk'ubu ngubu hari urugero cyane njye nkunda gusenga nibyo njya nkunda kubabwira ubu hari abantu benshi Imana ijya inyereka yego bagakoreye umugisha nk'ubu Imana iherutse kunyereka umuntu wari ugeze ute wari ugiye kubakira ubu wari ugiye kubaka amashuri y'abana nkanjye Mugabe nkaba naba mfite amafaranga nkubaka ikigo cy'amashuri byibuze nkaba nandikishije mu ijuru nkavuga intego y'amashuri n'ayo bakene n'abarimu bazabigisha ndashaka ko babigisha nk'uko bigisha muri privé ngiyo nzajya nishyura abarimu ababyeyi batishoboye abo bana nibagende bijye hariya bige nk'abandi b'abana bakomeye agiye kuryubaka rero Satani yaramushutse aramubwira ati amafaranga ugiye kuyononera ubusa amakuru mbanya afite rega Pascal niyo mpamvu nkubwira ngo dushobora guhura nkakubwira ibyawe uhereza amakuru rwose nkakubwira ntibimeze bityo Satani rero amayeri ye ni menshi niyo mpamvu nkunda kubabwira mukunda kumbona naje kuri kamera mbabaye ntabwo mbabajwe n'umubabaro ndimo w'uko naba nabwira cyangwa naburaye cyangwa inshuti zanjye zageze ibyagohoya ni ibyo byose bimbabaza tujya gukora ibyiza ibi bikadutanga imbere ariko ni Satani ubugize ute ubu dushuka muri ya mayeri turasabwa rero kuba amaso tugasenga kugira ngo twitandukanye n'ibyo ngibyo byose ushobora kurota inzozi ukazirota ejo ukazibagirwa ni Satani wakwibagije kuko buri Imana iradusanga mu gicuku cya nijoro tusinziriye ikatuganiriza kuko ntabwo ku manywa yagusanga ikuganiriza uri mu kiyede uri mu gifundi uri mu kwigisha uri mu kwiga uri mu uratanga ibintu ucuruza uragira ute uragenda ntabwo rero Imana izazanga igusange mu masaha ikuganiriza Imana idusanga nijoro ikatuganiriza umuntu wibagirwa cyane akibagirwa inzozi senga Imana kuko ayo nayo mayeri ya Satani ntugire ngo arandi mayeri tuvuga ni menshi ayakwicisha ayatuma ntacyo ugeraho ni menshi ayatuma usenya urugo ayatuma ugira ute uzi ko Satani ajya ashuka abagore
satani gateza umugabo ikamubwira ati hamagara umugore warunaka kandi uwo mugore akumwe na pastor kare bamwe bararye kujya kubona ukabona telefone hamagaye umugore ntatinya no kubati wiriwe sheri mwicaranye kandi ubwo telefone rwo parirere urabyumva ubwo karabaye rwasenyutse uramubaza uwo mugore uwo muntu kwise sheri bite satani agateza umugore mu muhanda akagenda agahura n'umugabo bakagenda bagafatana akaboko mu nzira kandi atari umugabo we ubwo yamuhe bigenda kugira ngo wa mugore wiwe aze guca muri iyo nzira ababone rube ruratse urumva rero biragoye amahera ya satani ni menshi musenge nta kindi gisenye ingo z'abantu bantu nimuhumuke mube maso nimuhumuke kuko satani afite amayeri menshi Imana yahe umugisha rero ndumva natanga message ni ku bantu bariho bahanura ngirutangire Imana yambwiye ngo mbwire abahanuzi yego mureke kwihimbaza mureke kwihimbaza Imana igiye kubasubiza hasi bantu muhanura amaherena agwa mu bitugu bantu musenga mugahagarara ku gatuti mwaragiye muracunga ubwanwa ngo ni favore ngo ni zero fote ngo sinzi ntabwo ibyo ngibyo Imana ibikunda urahanura inzara wazisize ni umutuku kandi satani uzi ko biriya bintu bikurura abadayimoni ibyo bintu musiga ku minwa ibyo bintu musiga ku nzara ntabwo Imana ibikunda ntabwo Imana ibikunda ntabwo mbagushije ndiho ndagira nte ndiho ndagira ngo mbahugure Imana yaramwe ngo ntabwo ibikunda ibyo bintu musiga ku minwa bitukura bikurura abazimu ubundi bararitukura barani hagare ryiza niribi musiga ku nzara musiga kuki bikurura abazimu bishobora gutuma bibanduza bahanuzi rero muhanuzi ukora ibyo bintu benshi ndababona ku mashusho media oya nta umva mba mbabwire niba muzi ko muvugira Imana mu murarohera ubusa nimwisubireho Imana ntabwo ari uko yacu ikora Imana muhore baho umugisha kandi ibarengere musaba Imana imbabazi mujye ku rufatiro musubire ku rufatiro urakoze cyane ku kiganiro cyiza uduhaye reka ngusabe kugira ngo usenge Imana Mana nziza Imana y'urukundo ndagushimye ndaguhimbaje ku bw'amagambo y'ubwenge utubwiye mu izina rya Yesu Kristo nsengeye abagomba kugeraho ngo bayumve kandi mwami rindi ngo mu izina rya Yesu ndakwinginze ngo usenye inkike zose z'ikuzimu urengere ngo ubakira abera ubakira abera mu izina ryawe ntago mvuga menshi ibyo tukuvuga ni byinshi ibigo tukuvuga ni byinshi ahubwo ndasenze ngo ubakire ubwoko bwawe ndasenze ndizeye ni mu izina ryawe ryera amen urakoze cyane wowe udukurikiye wari uri kumwe natwe niba utarakora subscribe ukore subscribe share ndetse na comment aha turi rero